Baina txobahiro, muez murihano, monzego zareta, nezabi korera, abakuru bingabo n'izindi nzego z'umutekano, abahagarariye ibihugu byabo hano mu Rwanda, ba ofisiye mushoje amahugurwa, ababyeyi n'inshuti zanyu, abanyacyubahiro mwese muteraniye aha, ndishimye kuba ndi hano namwe mu muhango wo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye, ba ofisiye kadete bari hano imbere yanyu. Ndashimira kandi n'ababigishije n'ababahaye ari inyigisho ari n'amahugurwa bitandukanye. Ngira ngo nshimire n'ibihugu by'inshuti byafashije no kwigisha abandi ba ofisiye nabo batubwiye umwanya washize mu bihugu bitandukanye, turabashimira ko bahaye aba ofisiye abana bacu ayo mahugurwa. Ababyeyi ndabashimira cyane kuba mwaremeye ko abana banyu bashobora kujya muri uyu mwuga ndetse mukabibashishikariza, nabo ubwabo mbashimira. Kubera ko cyane cyane byahereye ku bushake bwabo kurusha ko babishyizwemo n'abandi. Aba ofisiye barangije amezi 12 y'amasomo n'imyitozo bikomeye. Kandi kuba muri hano nuko mwabyifashemo neza, mukarangiza ayo masomo neza, mwavanyemo ubumenyi, mwavanyemo ubushobozi butandukanye bijyanye n'imbaraga n'imyifatire byiza, hanyuma icyo mwashakaga mukaba mukigezeho. Turabibashimira cyane. Sinshidikanya ko ubu mwiteguye bihagije kandi mufite ibisabwa byose kugira ngo muzuze inshingano zanyu zo kurinda umutekano w'igihugu n'amajyambere
y'abagituye. Ngira ngo ngire icyo mvuga hano. Ingabo z'u Rwanda n'abandi bose bashinzwe umutekano w'igihugu cyacu. Icyo bivuze kujya muri uyu mwuga ni ukurinda Abanyarwanda, igihugu n'abagituye bose ndetse n'amajyambere tuganamo twubaka. Nicyo bivuze, niho duhera. Ntabwo dutangirira kumva ko ingabo z'igihugu muri uyu mwuga ari izo kurwana intambara. Ibyo biza hanyuma. Ubundi icyo zishinzwe no kurinda umutekano, no kurinda amajyambere. Ibyo bihungabanyijwe n'intambara, ubwo nibwo nyine ibyo bindi biza. Nicyo navuze ko biza hanyuma. Rero mu myumvire yacu, mu myumvire y'igihugu, myumvire y'abari muri uyu mwuga w'ingabo zirinda igihugu, aho niho duhera. Duhera kubaka, kwiyubaka, kurinda ibyo byose igihugu kigeraho. Bitandukanye no kubaka ingabo mu buryo zishoza intambara, ntabwo ari byo. Ni nayo mpamvu rero mu ngabo zacu mwumvise amasomo bamwe bakoze banyuzemo y'ubumenyi. Ibyo kamandanti w'ishuri yabitubwiye bijyanye n'ikoranabuhanga, bijyanye n'ubundi bumenyi bufasha mu kubaka igihugu uko navugaga. Abaza mu ngabo z'u Rwanda, abifuza kujyamo cyangwa abo dushishikariza kuza mu ngabo z'u Rwanda, bakwiye kumva ko baje ahantu hatanga ubumenyi butandukanye, harimo n'ubwo kurinda igihugu mu byo twubaka. Ndetse ubwo bumenyi bukoreshwa hariho hose. Bukoreshwa mu Rwanda, igihugu cyanyu, cyacu. Ubwo bumenyi bukaba bwanakoreshwa no hanze, dufatanije n'ibihugu by'inshuti cyane cyane, kugira ngo ibyo duharanira kugeraho nabo kandi babifuza, niyo byaba bitandukanye ariko ibyo baharanira kugeraho tugafatanya nabo kugira ngo babigereho. Nk'uko byagiye bigaragara, aho ingabo z'u Rwanda zifatanya n'ibihugu bindi by'inshuti cyane cyane bya Afurika kugira ngo ibyo bihugu nabyo bishobore kubona
umutekano nabyo bishobore kubakira kuri uwo mutekano kugira ngo bigere ku majyambere abantu bose bifuza. Ndetse bitari n'ibyo. Abajya mwuga w'igisirikare cy'u Rwanda bashobora kugira n'akamaro no mu bundi buzima busanzwe. Nanone haba mu Rwanda cyangwa se haba no hanze. Ubuzima bujyanye ubuzima bwo hanze bujyanye n'ibyo bize bijyanye na bwa bumenyi baha ingabo zacu muri aya mashuri barangije hanze y'igisirikare cyangwa se hanze y'igihugu. Icyo gihe ubwo buzima baba barabonye ibyangombwa byose bibafasha kububamo neza. Uko bakwiriye kumva, igisirikare cyacu kiriga, kirahugurwa, kigira ubumenyi ndetse buhanitse, ku buryo niyo byabaye ngombwa bimwe navugaga ubwo bumenyi bw'ikoranabuhanga cyangwa buhanitse bukoreshwa no mu gihe y'amahoro atabonetse tuyaharanira ngo agaruke ari byo ndetse rimwe na rimwe bivamo noneho no kurwana ya ntambara. Intambara nayo kuyirwana bishaka ubumenyi, ugomba kumenya uhera ku mutima wo gushaka gutsindira ibyawe, kurwanira igihugu cyawe, kurwanira uburenganzira bwawe, hanyuma ibindi bigakurikira. Agira ngo rero mbasezeranye ko igihugu cyiteguye kubakira ndetse no kugira ngo kivane inyungu muri bwa bumenyi, muri bwa bushobozi mwavanye mu nyigisho no mu mahugurwa. Narangiriza kugushimira iri shuri ryacu rigenda ryiyubaka buri gihe, urwego ishuri rigezeho, urwego rwo hejuru, urwego rujyanye n'izindi nzego ku rwego mpuzamahanga. Ariko turacyashaka kugira ngo dukore ibishoboka byose ishuri rikomeze gutera imbere rigere ku byo ritarageraho, nk'uko nubwo igihugu cyacu kigenda gitera imbere kuri byinshi, hari ibindi nabyo tutarageraho duharanira dushaka kugeraho, dushoboye kubigeraho vuba ku buryo bwihuse. Nicyo twifuza, nicyo duharanira. Ndarangiriza kubasaba rero mwebwe ba ofisiye, imirimo mugiyemo aho azaba ariho hose, haba ari mu gihugu cyacu, haba ari hanze y'igihugu, ndarangiza ku kintu kijyanye na discipline.
wagira ubumenyi wagira ubushake wagira ibyo ari byo byose ntabwo havamo byinshi cyangwa se birambye igihe buri muntu wese ku giti cye ariko noneho ku ngabo muri rusange iyo hatagaragayemo imico imyifatire myiza ari byo bijyana na discipline kandi hari byinshi by'ibishuko biba biri hanze cyangwa se bijyana n'umwuga kugira ngo rero ugire ubuzima bwiza ugire akazi keza kandi n'igihugu kibone ibyo kibatezemo mugomba kugira discipline mugomba kugira imyifatire n'imico myiza hanze aha hari ibishuko byinshi hari ibiyobyabwenge hari isindo hari ndetse n'indwara nyinshi zijyana no kutifata neza zihitana ubuzima bw'abantu icyo tubifuriza rero kandi tubatezeho amaso nuko ibyo mwize umurimo mukora mu gukorana discipline hakavamo ibyo twifuza namwe kandi ubundi ari byo mwifuza cyangwa mukwiye kuba mwifuza iryo jambo ndangirijeho ndagira ngo murizirikane ntabwo yakumvikana ko mwafashe iki gihe cyanyu cyose mukiga mukanyura mu bikomeye byose mukaba mugeze kuri uyu munsi mwambaye impeta arizo zisoza urwo rugendo mwari murangije ngo hanyuma munanirwe na discipline n'imico myiza imyifatire myiza ejo nuramuka utararangiza n'umwaka kubera imico itari myiza twumve ngo bakwirukanye mu ngabo wagiyemo n'ubundi ushaka cyangwa se bitari kukwirukana gusa baguhaniye ubundi buryo bukomeye kandi washoboraga kubyirinda ndangirije kuri iryo jambo rero mbifuriza mwese ubuzima bwiza akazi keza n'amahoro y'Imana. Murakoze.